unyuriye mu mugaragu wawe izina ryawe rihabicyubahiro mwami wamuhinduye indirimbo niwe waririmbye ati igihugu rwanda cyuzuye n'icyiza ngo utere intambwe ijambo ntiritangwa ngo utere intambwe imana nivuga ngo utere intambwe none iki gihugu rwa turacyakiriye abacyakiriye bose ubahamagisha kandi imbaraga n'ubuzima biva mu ijambo ry'imana ubihereze buri wese mu izina rya yesu kirisitu icyo dukeneye ni ukuva mu bibi tukava mu bibi tujya mu bwiza tukava mu bwiza tujya mu bundi tukava mu gukiranuka tujya mu kundi gukiranuka tukava mu kwera tujya mu kundi ni ukubishoboze bashiki bacu ubishoboze bene data abari barahumanijwe n'ikibazo twumvishe ubahumanuze amaraso yawe ubabarire intege zabo buri wese muhereze guca bugufi buri wese umuhereze intebe y'urubanza buri wese umuhereze kwimenyaho ikibi umuhereze intebe y'urubanza imana ture mu mutima wa buri wese maze uze mu myuka yacu uze mu bugingo bwacu turakwakiriye turakwakiriye tugwaye karibu mu magambo yawe tugwaye karibu mu mugaragu wawe tugusabye umugisha w'uyu munsi tugusabye umutsima w'uyu munsi kugira ngo ugumye utuganirire ugumye ukoreshe umugaragu wawe tukugirireho umugisha tugusabye mu izina rya yesu kirisitu kabiri
kumpa kwa koko kwe, kwa koko wewe Israeli kwe. Kumpa wa koko wewe Israeli kwe. Uiteka imana yawe niwe uiteka wengine. Kundishe uiteka imana yawe. Kundishe uiteka imana yawe mtima wawo wose. Kugi kukawe wose. Nibaraga zawe zose. Ya mateke kwa mutekete. Uyumuzi ahore kumutima wawe. Kujibukira mwete kuku. Ukwigisha abana bawe ujye uyavuga wicaye mu nzu yawe nk'uko agenda mu nzira uko ujyanye uko ubyutse uyahambirire uko ujyanye n'uko ubyutse amen Simana Gerali Uvugane nawe nabavugane nate nuko mwami Yesu uze ugendagende kuri asambure abumva nabavuga udushire mu kirere kimwe ducasha abademo baje kure yacu manuke uzabikore mu mugaragu wawe hamwe nurasobanura tubisabye mu izina rya Yesu Kristo amen We take a look here. Nibuke imirimo y'Uwiteka Imana yabakoreye maze nimumara kwibuka ufatanye kuvuga tuti Uwiteka niwe munyeri wanjye sinzakira Uwiteka niwe munyeri wanjye sinzakira agira tera agira tunga aryamisha mu cyanjye kibatsi maze akagira ate Anjani muhadir kwa maza kasu Maza wa mama kwa njira kajimia Kona hona nyamu ni kwa wachini Sinta tiba Kwa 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 Mizi na jesu kwa Tuza tiye Mama ni kumena Kaza ni kuka Yese kumena Amashinga yose nayo watubambiwe. Wa wundi wafashe ibyawe.
akabyikorera agafata n'ibyaruna byose akabyikorera maze byamara kuba byinshi akabizamukana yabitanga arabizamukana ibyaha byose arabizamukana tuyasiga agakire uwo mwami ushyira gushimira yafashe ibyari bikuremereye byose afata n'ibyaruna byose byose arabyikorera abishyira ku rutugu maze bizamukana inyabitanga ageze urabira mu nyoni yesu oya uvuga ngo byose ndabishoboye yazamukanye ibyawe ujye urabiririmba ngo umwami yazamukanye ibyanjye wagera imbere zimanuka mushime uvuga ngo yazamukanye ibyanjye nanjye reka mushime bari mu cyubahiro mu izina rya yesu uwo watubambe ni ukuri icyubahiro uteze ngo njyewe hari uwo nzakimuhereza sinzakimuhereza nzagira imana yawe sinzakigabanya ngo nguheho gake ntabwo nzaguhereza cyose ni ikimana nayo yari irahiriye yavugaga icyubahiro cyanjye ntawe gisangiye nawe cyose ni cyanjye kubera iki niwe ushoboye niba kujya ishoboye hari ibyo hakugikenera hari ibyo ushoboye ntabwo ushoboye ubu udashoboye no gusengera n'umwari gakire ubona umwana yarwaye ugatangira ugatitira ngo ndabigenza ukeneye icyubahiro ntacyo urabona icyubahiro ni kibazo ngiye kubaganiriza ijambo ritoya ni ibyo twari turi kuganira ngo ubu uwiteka ari mu ruhande rwacu umubisha wacu ubu uwiteka ari mu ruhande rwacu umubisha wacu azatubera turazitiwe turi muri senyenge abadomo ntabwo babona ko banyura imana iratuzitiye iri mu ruhande rwacu nabanditse akajambo kavuga kari kuvuga ngo ubwo yavuze ko iri mu ruhande rwacu kandi akaba ari ntacyo tuzaba niwe mutabazi iratabara iyo mani iratabara nge iratabara ariko iyo mani ikitabara wari wamenye ko imani itabara imani iratabara iratabara ariko iyo mani iratabara bagera cyane kubagira ko imani itabara iratabara yayindi yarengeye muri dekayi iyo ni iyo tubegera natwe yayindi yarengeye satura kagame kagira bagene natwe izaturengera izadutabara iratabara iratabaye daniel mu rwobo rw'inzu iratabara iyo mana izagutabara gute se uzi ngiza ko gutabara ntabwo iza ko gutabara nuko uzafata uyu murongo dusomye mu gutegeka avuga ngo ni ugukorera uwiteka n'umutima wawe wose umutima wawe wose n'ubugingo bwawe bwose n'imbaraga zawe zose niho izagutabara naho atari byo ntabwo iza ntabwo iza ko kugutabara utayikorera n'umutima wawe wose ntabwo izagutabara n'imbaraga zawe zose imbaraga z'ubusore bwawe zose ntabwo izi mbaraga zanjye ntazarinda gusaza zikabyihuta kandi ziko
ukoreshereze imana mana yabo nakwari byo maze nayiga patuba kuri gasinyamu guhera ku cyago cya mbere kizagera kuri mushiki wacu nanga mwene data nanjye nsinye ndashikikanya ko nzagutabara nanjye nzagutabara kama byiri uko yatabaye Petero asigaye mbeharo nigende kama byiri uko yatabaye Petero umwami Herode ni wowe wagize umukoshi wa mbere wo gutegeka Yesu nawe yaje ni wowe wagize ikibazo cyo kuba umwami Yesu nawe yaje gutegeka maze Herode ari gukoresha inama yumva Yesu nawe ari mu kazi afata abagabo babiri arabatuma ngo mugende muzi ko ari akagabo ke kuba karatuyombere baragenda bagera kuri Yesu baravuga ngo Herode aramukorekera reka kuburamo uyombere Yesu aravuga ngo iri sishanura Herode ni njye mumurenze ariko ntabyazi azi ubwami bw'ubu Yesu aravuga ngo ntabwo ndabyihanganiye mugende mubwire iyo ngunzu ngo nzakora none Kuberekimumisimikuru nuko ngira ngo inama iterane
mani ravuga ngo umwe akasema yego Petero baramuje bagiye kumufunga kugira ngo barindire imisi ikurizana biragenda bite ntabwo twakwemera ko Petero Petero pastoro witondere pastoro maze bafata Petero bamushanga mu nzu y'imbwa bibiri ni kuvuga ngo سيدي umucyo kumurika inzu yose umucyo amurika
mazaburi tumucho yandi yururu yariba shatete ibaji umucho marayikaza yosi rachi ayiti kutose mihuko lepetia hiyo yali ya hana problema hana shida dhabu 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 shidi ikanya mwa ndi mwotu imbo he ayini dhabu ayiko marayika yasha yukona kwa marayika yukona kwa umucho uraza mchana urami nyuru aba sirikare wako umucho umo iti mungi petera turani menya tarana mjoba yarani mujifu alikuwa anasitia maraika na mkuma mungu maraika kabla kumapasa petu maraka akaambaga anaona vidugu na maraika maraika mjango ambara ingwetu zawe wifigicho nungitero kikendo yego kikendo kikendo bara sohoka bibirini kumbuka mgo bagete kumungi kwape kura matakamira Uratimu kamaratamu. Baragenda. Aliko mwini kumbuga mo. Petanta uwerazi java. Najie mburi mtu. Maziba jese hinja. Maraika lijeni. Maraika kaenda. Aramusika. Maze petera wana ukawa. Toka kani usingizi. Arti. Kumbi mana ya shakumpa kusika. Yavuye mu mpimba isikarime Petera aragenda Petera aragenda Maze bagera kwa Maria nyina wa Yohana ageze yo muri abafurere bari bari n'abasere aragenda arakomanga arakomanga nyuma bari bari Petera arakomanga kama senje shukabo gakoze Maze umusere umwe yumva bari ari gukomanga araza undi gize anda kusikiliza yeme yeme mnajinguri ninyi mnajinguri mnajinguri ya yeme mboka jimani mpunashi sisa dada kakuja Kandi ikintu cy'ikintu mwemunyuze. Ndagira ko bagiye
kingu rero yakiye tabo namushaje ate maze tumazira kenda zijeje kuri hano wicajije abanyagihugu bose ngo henda kwica pete baragenda bacha kuri hero akanda kwa Herode ugezeyo walipofika What could you like to know? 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 What